Ahangaha ntitwasubira mu mateka y'ukuntu ibikorwa byagenze byagiye bigenda duhereye ko kuri Repubulika ya mbere igihe twabonaga ubwigenge. Ubwigenge bwagiye kuba 59 bagiye kubwizihiza babwizihiza mu bwoko bumwe abandi baraciwe 59 Abatutsi baraciwe bamwe bacirirwa I Congo abandi bacirirwa I Uganda abandi bacirirwa I Burundi ubwo amacakubiri abatangiye nyuma Repubulika ya mbere igiyeho wari umuyobozi wayo Kayibanda Gerigora aba afashe igipande kimwe cy'abahutu abarakimitse abandi abarabaciye ubwo murumva icyakurikiraho ngaho ni ukugenda bahiwe barahizwe 34 bamwe baricwa bavuga ko inyenzi zateye abo bari bamaze kwamagana mu gihugu cyabo cy'u Rwanda bamaze kuba impehe bari hanze nta gikurikiranwa ubwo muri makeya igihugu cyacu cyari gisigayemo itsinda rimwe rigaragaza ko ari ryo ryafashe igihugu ari ryo rigezweho abandi bakwiriye gucibwa ari inyenzi ari mbese bagapfobya umuntu icyo ari cyo biragenda 73 abasigaye mu gihugu cy'u Rwanda barabaca babaca mu mirimo yose nta murimo wigeze uhabwa umututsi ahubwo barabirukanaga abandi akabica icyabaye agahoma munwa ni 1990 inyenzi inkotanyi zarateye batangiye baravuga ati inyenzi zateye icyakurikiraho ni ugufata uwitwa inyenzi wese wo mu Rwanda agafungwa kabikitso abandi bagapfa hari benshi bapfiriye muri stade abandi bagenda bapfira impande zose bitewe n'ubuyobozi bubi bwari buriho 94 jenoside ibiratangiye noneho ibyari ibyara amarira biba maraso gusa uwari umututsi arahigwa arapfa kugeza naho bafata umwana umubyeyi uvuka mu bahutu bakamufomoza umwana uruhinja bavuga ngo ni inyenzi nawe Kagame ko yagiye angana n'uko nguko none rero nshuti bavandimwe twiteraniye ahangaha ibyo ni amateka mabi yagiye aranga u Rwanda rwacu twageze aho ngaho turahura duhuzwa na association ami n'umurenge wacu ubigizemo uruhare batwigisha ku umwe n'ubwiyunge umwe n'ubyiyunge batwereka abababona abagiye batera ibyo bitero uko bagiye bafata abandi uko bagiye bagaba ibitero uko bagiye bica barabitwigisha batwereka ingaruka y'ubuhunzi batwereka igaruka yo gufungwa noneho baratubwira ngo tugomba kwicara hamwe tugakora ubumwe n'ubwiyunge tugatekereza tukitekerezaho tugatekerezaho n'igihugu niho twicaranye n'abafunguwe ariko twagiye kwicarana twe twari tumaze iminsi 5 twiga ariko dusaba ko twakwiga tugahura n'abafunguwe tugakorana ikiganiro kizima tugakorana ubumwe n'ubwiyunge tugaragara amaso ku maso bayobozi duteraniye ahangaha rero nicyo kiteranirije ahangaha ku bumwe n'ubwiyunge tukagaragaza imbogamizi zagiye ziva mu buyobozi bwacu tukagaragaza ibikorwa byagiye bikorwa bibi tukabirandura mu mitima yacu kugira ngo n'ikindi gihe n'umwana wacu uzatuvukamo azaze yubake igihugu kizima kizira amacakubiri kizira ibikorwa bibi ibyo aribyo byose biranga umuntu uwo ari we wese wanga igihugu kubera ko kwanga igihugu si ikindi
nukuwa babona babona kavuga ati genda tekereza abantu aba ngaho mugomba kugenda mukica aba ngaho abandi bagahunga icyo gihe rero byagenze gutyo igihugu kiba cyahungabanye none rero dukurikije icyo association ami yatugejejeho y'umucyumwe n'ubwiyunge yatugaragarije urukundo hagati yacu rw'abacitse ku icumu ko tugomba ubwacu kubanza gukundana tukerekana ukwiriye gufashwa yafashwa mu buryo ubwo bw'umubiri yafashwa mu buryo bw'ibitekerezo barabanza batwereka ububi bw'intambara uko twahunze uko twagarutse bamwe tukibura tukabura aba twasanze noneho ugasanga buri muntu arigunze yabuze hepfo yabuze ruguru ibyo babanje kubituranduramo kugira ngo tugarure ubumuntu twumve ko natwe twajya mu bandi tukagira ijambo tukavugana n'abandi twoye kwigunga muri make ikindi badukoreye baje baratubaza batese ibyo mwamaze kwiga byose mwaba mwarabifashe turasobanura ngo twarabifashe bitewe n'uko twari dufite imitima itandukanye hari imitima ibabaye hari imitima yashenguwe ariko bagiye bashengurwa kubera ibiganiro byiza bagiye babagarura mu bumuntu barabatekerereza barababwira bati igihugu ni icyanyu mugomba kugiha amaboko mugomba kugiha ibitekerezo mukakizamura kandi ntabwo muzakizamura mwenyine hari abandi bagiye kubasanga bavuye muri gereza turaje dufatanye kuzamura igihugu cyacu barabazana twicarana ku ntebe imwe turasabana ibiganiro bigenda neza muri rusange uko twari twicaranye kandi dutandukanye twaravuye hamwe ubundi twebwe ko twari dusanzwe tuzi twari tuzi ko tugomba kwicarana nabo bakaza nkaho yaje kugusuhuza akakugendera ku ruhande ubwo rero njye ndashimira ami yaduteranyije aha ngaha njye nkanasaba ko tunavuye nawe iki gikorwa twaboneye muri aya masomo y'aha ngaha twagikurikiza tukavana aha ngaha umutwe muzima ibikorwa bisobanutse kugira ngo n'abana badukomokaho bazagira urukundo nk'urwo turi gukundana uyu nguyu ayo macakubiri tuyamagane ibikorwa bibi by'ingengabitekerezo tubyamagane kubera ko urabona muri iki gihe cyacu hari abantu bari hanze barakohereza amamesaje cyangwa bakohereza za interineti bagaragaza ububi bw'umwe bw'abanyarwanda ubwo rero hagize umwe utuvamo agakurikiza bya binyamakuru byo hanze agakurikiza ibindi bibazo byose yumva mu mutwe wiwe yaba atatiye igihango ubu turi ku gihango cyacu igihango twahawe n'abaduhugura cyo kugira ngo tugaragaze aho tuva n'aho tugana uriya muvandimwe wambanjije kuvuga yavuze ngo twarabakiriye tubakira neza ibikorwa turabibakorera hari abo bagiye bakorana ibikorwa byiza bizima ugasanga by'ukuri umuntu wafunguwe agarutse neza mu muryango nkaba nasaba abavandimwe bacu bacitse ku icumu kugira ngo bagume bagire ukuri kwabo kuzima bakomeze biyunge n'ababagiriye nabi nabo n'abatugiriye nabo nabo tugaruke ku buryo tujya dukora asosiyasiyo cyangwa ishyirahamwe runaka duhuriramo twese uburyo duhuriye ahantu hamwe mu kintu runaka duteza imbere uwacitse ku icumu utishoboye duteza imbere uwafunguye utishoboye icyo gihe bwa bumwe n'ubwiyunge burushaho kugenda neza nta kibazo kigomba kuhavuka kandi twese turi kumwe na wa wundi ugiye ku ruhande tugomba kumugarura kubera ko tuba turi kumwe ariko nituva aha ngaha dutandukanye umwe akajya ukunda umwe akajya kwireba n'undi akajya kwireba ubwo muri rusange ibyo twigiye aha ngaha nta kamuri zaba bitumariye inshuti bavandimwe duteraniye aha ngaha bayobozi badukuriye ndabashimiye imana ibahe umugisha.